abakristo b'iki gihe bakwiye kugira iyerekwa. Haleluya. Ejo ndavuze icyo bita yubire mu byo bizihizaga, hari icyo bitaga auto evaluation. Ese uracyagira iyerekwa? Marayera haba arashushanya abantu bagira iyerekwa bakareba kure. Abakristo bakwiye kugira iyerekwa. Bakwiye kugira iyerekwa. Ukareba ko wa muntu muririmbana amaze amezi 6 yambaye igitenge kimwe, ukabireba. Mwarangiza amasengesho y'itatu ukareba ugashishoza, ese Mungu natahari burye. Ariko bari bwiyakiriza ikira, ngiye ko giye kwiyakiriza ibintu bihambaye, wagabanyaho se 5 nkamuhana wakiyakira. Abakristo bakwiye kugira iyerekwa. Uyu Maraya Rahabu ahagarariye abantu bagira iyerekwa. Abakristo benshi nta yerekwa bakigira. Kurikira imirimo barayimaze, abakristo bahangaha imirimo barayimaze, abakiri Imana yahaye umugisha bazi icyo gukora, none imirimo yose barayimaze. Udacenguje ngo ugire iyerekwa wazataha imbokoboko, wazatahira umudiho mu rusengero uri imbokoboko ntacyo utahanye. Amashyi ku Mana yacu, amashyi ku Mana yacu. Iyo utamba hafi murengezi, wemeye kuzura ndwanirira, kunesha n'ukwawe murenge, imigambi. Amashyi. Imbaraga zawe sinkizabo, ibidashobokera abana b'abantu, imbere yawe birashoboka. Imigambi yawe. Amashyi. Imbaraga zawe sinkizabo, ibidashobokera abana b'abantu, imbere yawe birashoboka. Iyo utamba hafi murengezi, wemeye kuzura ndwanirira, kunesha n'ukwawe murengezi, imigambi. Sinkizaho ibidashobokera abana b'abantu, imbere yawe birashoboka. Sambaraga zose zambanya, waziribati ndetse n'ibisigisigi byazo, ubu nta bubasha imigambi sinkizabo, ibidashobokera abana b'abantu, imbere yawe birashoboka. Hari umuntu ubyumvise ngo akomere amashyi Yesu. Hari umuntu ubyumvise ngo atere haleluya. Amen. Uyu munsi ndaganira namwe muri teme ivuga ngo ibyo twamenye. Yosuwa ibice 4, duhereye ku murongo wa 4 dusoreze ku wa 7. Yosuwa ibice 4 umurongo wa 4 dusoreze ku wa 7. Yosuwa herako ahamagaza abagabo 12 yarobanuye mu miryango y'Abisirayeli yose umwe. Arababwira ati
nimunyure imbere y'isanduku y'Uwiteka Imana yanyu muri Yorodani hagati, umuntu wese aterure ibuye arishyire ku rutugu nk'uko umubare w'imiryango w'Abisirayeli ungana, kugira ngo bibe ikimenyetso muri mwe. Kera ngo ryari ubwo abana banyu bazabaza base bati, aya mabuye ku bwanyu ni icyitegererezo ki? Muzabasubize muti, amazi ya Yorodani yaratandukanye imbere y'isanduku y'isezerano ry'Uwiteka igihe yambukaga Yorodani, amazi yayo agatandukana. Kandi ayo mabuye, tuvuge cyane ngo amen, azaba icyitegererezo cyibutsa Abisirayeli iteka ryose ibyababayeho. Tuvuge cyane ngo amen. Ibyababayeho kera ubwo abana banyu bazaba babaza ati, ariko ibingibi bisobanura iki? Muzababwire ngo mwabana mwe, Uwiteka yakoze bikomeye. Amashyi ku Mana yacu, amashyi ku Mana yacu. Igitabo cya Yosuwa ni igitabo gihambaye, kigira irindi zina, cyitwa kandi igitabo cy'intambara z'Uwiteka. Mwifuza ngo Uwiteka kurwanira intambara. Amen. Yosuwa afite ibyo ashushanya. Yosuwa wa kera muri Ancien Testament yakuye ubwoko bwa Isirayeli mu butayu abujyana Kanani yo mu isi. Yosuwa wacu ni Yesu Kristo, amena, udukura muri ubu butayu bwo mu isi atujyana Kanani yo mu ijuru. Amen, amen. Ahawe inshingano zikomeye, ayoboye abana bo munsi y'imyaka 20. Ababyeyi babo bagiye hehe? Bashiriye mu butayu bw'i Kadeshi Barineya. Niho bashiriye bose. Kadeshi Barineya niho Miriyamu yaguye. Kadeshi Barineya niho musaza wa Aroni yaguye. Kadeshi Barineya niho abasirikare 600 n'imisago bashiriye. Kadeshi Barineya niho ubusabwe bw'inzoka bwamariye Abisirayeli. Kadeshi Barineya niho abatasi 10 bose bavugiye inkuru z'incamugongo. Kadeshi Barineya niho Mose yakoreye amakosa akubita igitare uko atabwiwe. Kadeshi yamaze abantu, ahubwo ngo harokotsemo Yosuwa na Kalebu. Ndakwifuriza gukomeza urugendo muri ubutayu mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Ayoboye aba bana rero yagombaga imbaraga z'Imana, yagombaga isezerano rikomeye nk'uko umubyeyi amaze kubitubwira. Imana yacu dufashe cyane, itugire neza. Iki gitabo kirimo abasitari benshi, kirimo abantu b'ibirangirire benshi, kirimo umumaraya bita Rahabu. Maraya witwa Rahabu ni umusitari muri iki gitabo, ni ikirangirire muri iki gitabo. Ahagarariye iki maraya Rahabu? Arashushanya iki? Arashushanya abantu bagira viziyo, abantu bagira iyerekwa, bagira amaso areba, amaso arenga. Ahagarariye abantu bagira iyerekwa. Rahabu ngo yagize iyerekwa, yari maraya, ngo yari afite bare cyangwa se hoteli ku mupaka, ariko agira iyerekwa rimenya abatasi mu kabari kiwe. Agira iyerekwa. Abakristo b'iki gihe bakwiye kugira iyerekwa. Haleluya. Ejo ndavuze icyo bita yubire mu byo bizihizaga, hari icyo bitaga auto evaluation. Narabivuze ejo, kwisuzuma, kwigenzura, kwikontorora, auto evaluation, kwigenzura. Ese uracyagira iyerekwa? Maraya Rahabu arashushanya abantu bagira iyerekwa bakareba kure. Abakristo bakwiye kugira iyerekwa.
aya bakwiye kugira iyerekwa. Ukareba ko wa muntu muririmbana amaze amezi 6 yambaye igitenge kimwe, ukabireba mwarangiza amasengesho y'itatu ukareba ugashishoza, ese Mungu natahari burye. Ariko buri ari bwiyakiriza ikira, ngiye ko giye kwiyakiriza ibintu bihambaye, wagabanya hose 5 nkamuhana bakiyakira. Abakristo bakwiye kugira iyerekwa. Uyu maraya Rahabu ahagarariye abantu bagira iyerekwa. Abakristo benshi nta yerekwa bakigira. Muri uko kwiyotovariwa cyangwa kwigenzura, ugomba kureba ibyo wangije ukabikosora, kwikontorora. Haleluya. Ejo nababwiye ukuntu kera bakinguraga isengero abakristo babyiganira mu muryango kubera kuzinduka. Kwikontorora. Ahagararira abantu bagira iyerekwa. Maraya Rahabu, abantu bagira iyerekwa. Abakristo iyerekwa ribaye rikeya. Nagiye kwigisha ahantu hamwe muri Nibature, ndagenda mu gitondo umunsi wa mbere, maze kwigisha muri uwo museso barankatana baranjyana. Ngiye mu cyumba masanga umugabo wambaye neza, smart, mu gitondo kare yambaye neza cyane. Sanga ameza yateguye maremare ari mu bwoko bwose bw'imbuto n'icyayi cyiza. Barantambukana muri uwo museso, sanga ahagaze neza yabyiteguye. Ndaceceka. Buracyo umunsi wa kabiri barongera baranjyana, sanga wa mugabo arahari. Umunsi wa gatatu baranjyana, sanga wa mugabo arahari, kandi yahinduye ubwoko bw'imbuto n'ubwoko bw'imitegurire. Haleluya. Binyanga mu nda rero ndamubaza, yari simate cyane nk'umuntu witeguye guseriva muri hoteli ikomeye. Nahagiye guseriva ngewe disi, hagiye guseriva ngewe disi. Yabaga yabyambariye ahindura buri gitondo. Kugira iyerekwa, kugira iyerekwa. Rahabu ahagarariye abantu bagira iyerekwa. Ndamwegera ndamubaza, ariko se ibi bintu wabitangiye ryari? Ibi bintu ntabwo bikunaniza? Buri museso ubikora igihe kingana iki, kiresha gute? Arambwira ngo ibi bintu mbikora kuva ku itariki ya mbere z'ukwa mbere nkageza kuri 31 z'ukwa 12. Wabibwiwe nande se? Wabitegetswe nande? Arambwira ngo nagize iyerekwa. Haleluya. Arambwira ngo mwarimu Bosco ni Karame, ngo uyu mudugudu Imana yawugiriye neza. Nibimeze bite? Ngo uyu mudugudu baha abantu b'abakire benshi, Imana yasohoreje amasezerano. Murangikira cyane ngo amen. Uyu mudugudu baha abantu benshi, Imana yasohoreza amasezerano. Kubera ibintu Imana ibakorera rero, bagiye bagabana imirimo, barayimaze. Imirimo barayimaze. Kurikira, imirimo barayimaze. Abakristo bahangaha imirimo barayimaze. Abakiri Imana yahaye umugisha bazi icyo gukora, none imirimo yose barayimaze. Udacenguje ngo ugire iyerekwa, wazataha imbokoboko, wazatahira umudiho mu rusengero uri imbokoboko ntacyo utahanye. None rero kubera ko abantu Imana yabahaye umugisha, njyewe ndi mu rwego ruciriritse, nagize iyerekwa, nanjye njya ahakomeye. Nashatse ahakomeye batagera, nashatse ahantu batagera, ahandi hose barahamaze. Ahangaha niyagira umuntu ubyuka mu musesa akasanga ahangaha, azahansange dusangire imirimo. Ariko nanjye nagiye ahakomeye, nagiye ahantu hagoye, ntaho uzahansanga kuko indi mirimo barayirangije, barayifashe. Kugira iyerekwa, kugira iyerekwa. Abateguye iki gitone ayubire, Imana ibaha umugisha. Bakristo nimugire iyerekwa. Maraya Rahabu ahagarariye abantu bagira iyerekwa, yavuye mu bwoko bw'abanyakanani ajya mu bwoko bwahaye umugisha kubera iyerekwa yagize. Amashyi ku Mana yacu, amashyi ku Mana yacu. Byarantangaje nanone, ngira ngo ni wowe wenyine, ngira ngo ni wowe wenyine. Njya ahandi muri Nibature, ngiye ahandi muri Nibature nsanga umugabo mwiza cyane ayoboye Nibature. Amaze kuyobora Nibature, nganira ijambo ry'Imana. Mu kanya ngiye kubona dutashye saa 12, mbona agiye asatira imodoka y'ijipi, arayisatira. Mbona arimo gukuramo inkweto nziza yari yambaye ku ruhimbi, arimo kwambara boti. Mbona arimo gukuramo imikoropesho n'indobo n'amabase n'ibintu byose.
ngiye kubona mbona haje abana bose bo mu rugo iwe bose ubwo umudamu aramureka akarangiza nibature umudamu agasigara atunganya abana bose niyonka mbona buri mwana n'umukoropesho n'akadobo na omo mbona barashoreye baraza basanga papa wabo barase uriya si watwigisha watuyoboye bati none se ko ndabambaye bote kugira ngo njye ku kazi batuye rero yarafashe afite yereko ariteye ubwoba haleluya bati nureba bari abana bagiye n'umugore we ati umugore we buriya n'abana baraje mbere yuko bajya kwiga uriya mugabo ureba wo mu boss umeze kuriya ufite imodoka isa kuriya ni ukoropa ziriya toilette n'umugore we n'abana be bose kereka bari muri segonderi abikora kuva ku itariki ya mbere akageza 31 z'ukwa 12. Data we ndahagarara ndareba rero nk'umunyamakuru haleluya ndeba ukuntu bosi ahindura imyambaro akambara bote ndeba ukuntu madamu ashoreye twana tugufi ture ndeba ukuntu bagiye gushoka muri toilette saa 12 buri gitondo saa 12 ngiye kubona koko mbona aramanutse aragiye n'umuryango we ndavuga ngo sha rubanda ruzi kwishakira imigisha umubonye ari mu ijipe wagira ngo n'umuntu waho ngaho nahazimana ye abazimana yabo bazakomera nibamara gukomera bakora iby'ubutwari muranyikiriza cyane ngame Bibiliya tubwiye ngo iki kugira ngo nihute iki gitabo kirahambaye ntabwo nabona umwanya wo kugisobanura kirimo ibitangaza bine by'ingenzi igitangaza cya mbere Yorodani icikamo kabiri cyangwa se kamo mu bice bine hariya ndetse na bitatu igitangaza cya kabiri izuba rihagarara igitangaza cya gatatu Yeriko iriduka ibyo ni ibitangaza bigize iki gitabo kandi byagiye bifasha Yosuwa haleluya igitangaza cya kane marayika abonekera Yosuwa ari ku rugamba ahanga nkavuga ngo Imana ikubonekere mu izina rya Yesu muri urugendo urimo Imana ishimwe byagenze bite rero bageze kuri Yorodani ku gitangaza cya mbere Imana yabwiye Yosuwa kandi Imana yabanyujijeyo kubera impamvu ishaka kwigisha aba bana icya mbere irashaka kubongerera kwizera ntabwo bigeze barwana intambara bumvaga ababyeyi babo babivuga icya kabiri irashaka gucamo inyanja mo kabiri kugira ngo bititize abanyakanani hari imirimo Imana ijya idukorera abanyakanani bapagane bagatitira Imana ishimwe Imana ihabwe icyubahiro icya gatatu ni ugukuza Yosuwa imbere y'aba bana icya kane ni ukugira ngo aba bana nibabone igitangaza kibaye bibabere inkomezi bibabere igitsikamutima bizabafashe kurwana n'izindi ntambara zisigaye amashikumana yacu rero arababwira ati Uwiteka ngabwira Yesu aramubwira ati dore rero dore agashya mugiye gukora shaka abagabo mu miryango 12 nibagera muri Yorodani buri muntu wese uhagarariye umuryango yunama akuremo ibuye arijyane azarishire mu muryango we mu ihema rye buri muryango wose uko muri miryango 12 ese ayo mabuye agiye kugenda baca urutugu arakora iki dore umumaro azamara kera haleluya kera ubwo abana banyu bazaba baza ngo ibi ni ibiki papa basogokuru ibi ni ibiki mufite teme twamenye ibi ni ibiki ibi bisobanura iki biri muri saro ko tutabonamo flate ko tutabonamo ibindi ibi ngibi bisobanura iki ko tutabonamo indi mitako ibi bisobanura iki muzababwire ngo turibuke imirimo Uwiteka yakoze imirimo ikomeye ntabwo tuzabyibagirwa ni igitsikamutima tutakwibagirwa ibisekuru bizagenda bibwirana amakuru tubabwira ko twabonye Imana itunyuza ahatanyurwa haleluya mwabanye
mwabana mwe twabonye Imana itunyuza ahatanyurwa, mwabana mwe twabonye Imana itugaburira tutahinze, mwabana mwe twabonye ibitangaza turabwira Imana ntimuzayiveho. Haleluya! Hari ibyo twamenye. Aya mabuye atwibutsa ibintu, aya mabuye mubona muri sarozi wacu atwibutsa ibintu, atwibutsa ibitangaza Imana yadukoreye. Imana yacu ishimwe cyane. Muzajye mubabwira imirimo Imana yakoze. Ayo mabuye azababera ibihamya mu nzu z'Abisirayeli. Imana yacu ishimwe. Nigeze gukora amasengesho igihe kimwe ndimo gusoza kugira ngo abaririmbyi baririmbe. Nkora amasengesho ntigeze nsenga kuva nakizwa. Nakoze amasengesho ntigeze nsenga kuva nakizwa. Abantu barambwe bati harya ukunda gusenga nti batari kuzi no kugenda. Ni kugenda nabyo ndabizi. Batuzaze tujye gusenga rero. Naho ngaho ndi tayari. Nari mfite ibibazo umurundo mu muryango wanjye. Nari mfitemo ibibazo bibiri. Icyambere y'ingenzi, nari mfite urugo rukennye rushonje. Urugo rushonje. Nari mfite urugo rushonje. Hari igihe urugo rusonza, umuryango gasonza ukagusonzana. Icya kabiri, nabonaga abana banjye imyigire yabo itagenda neza kubera ubukene nari ndimo. Nta barimu bandi mugoroba nari mfite ngo babahugure, nkabona amanota bazana atanejeje. Nkabona rero kugenda baba mu myanya ya nyuma bitanejeje. Ibyo bintu birambabaza cyane. Abo bantu banjyanye rero nibyo byifuzo bibiri nari mfite. Haleluya, haleluya. Tugira ngo tugenda nagize ngo ni amasengesho asanzwe. Barantegera, nta n'itike nari mfite. Banyuza i Muhanga, ni hambere hashize imyaka myinshi. Ngiye kubona mbona barankatanye. Turagenda ngiye kubona bangejeje imbere y'umusozi biti Kinzanye. Uwo musozi ngo witwe Kinzanye nibwo nawubonye. Bo rero kuko bari bazi ibyo bagiyemo, bagiye bambaye inkweto za patufe zifite amano n'imyambaro igendanye no kugenda umuntu akurukumba akoresha n'inda n'inzara. Ngewe najyanye congo. Nari nzi ko ari amasengesho asanzwe. Bambonye bambwira ati aho tugiye urahazi? Ntabwo mpazi. Baturaza kwirebera, uraza kwibonera. Nanjye ntariko ibibazo mfite, nanjye ndashaka kubitura Uwiteka wese. Haleluya, haleluya. Tuhageze twari abantu bane, mbona umusozi uhagaze gutya nk'icumi. Baravuga ngo wavuze ko uzi kugenda kandi wavuze ko ukunda gusenga. None rero buri muntu wese agiye kwirwariza kurira uyu musozi. Kandi ntugire ngo niturangiza turaruhuka iminota mikeya, turava kuri uyu musozi dukomeza kizabonwa, tuhave dukomeza twambuka Kanyarira, turirirwa tugenda turare tugenda. Umva ko wavuze ko uzi gusenga, ni karabaye noneho ndapfuye. Umva ko wavuze ko uzi gusenga, turirirwa tugenda turare tugenda. Kuva nakizwa ayo masengesho sinigeze nyasenga. Barangije barambwira ngo bon appétit. Ubwo nukwirwariza. Nambaye congo, bo bambaye pantufle zifite amano, nambaye n'ikoti. Ya ngiye kubona abana aho ngo wa barakamba barambwira ngo bon appétit. Ntawagukurura, sindi bwisubizeyo, mfite ibibazo. Ndavuga ni karabaye ahanga nukwirwariza rero. Agakiza ni ikinege, gushaka ibihe byiza ni ikinege. Nta wundi uzabiguha, ni wowe uzirwariza. Imana ishimwe. Mbona baruriye baragiye. Nanjye rero ngerageza uko nshoboye, nakubitaho congo nkasubira inyuma. Kandi ntibaza kuntabara, bagenda harakururukaga cyane. Ni umusozi ushinze. Noneho nkoresha inzara, nkoresha amavi nk'umukomando nyine. Kuba umukristo ni igikomando, kuba umupene ni igikomando. Shinga inkokora ndagenda. Nageze kuri uwo musozi hejuru saa 5 n'igice, abandi bagezeyo kare. Nsemekwa nk'isake, amazi yanshizemo. Ariko uko nasubiraga inyuma nabwiraga Uwiteka ibyifuzo byanjye. Ibi ngibi nibyo Paulo yise ubupfu bw'ibibwirizwa. Uwabona nk'urukumba n'amakota n'inkweto yagira ngo nasaze, ariko havamo imbaraga z'agakiza. Haleluya! Havamo
Pawulo yise ubupfu bw'ibibwirizwa havamo imbaraga. Tugeze hejuru baramwira ngo turuhuke iminota 30. Turutse iminota 30 baramwira ngo dukomeze tugende. Turongera turagenda na bamunanira wose. Turagenda saa 11 tugeze ubwo twaturutse i Nyarusange umuntu agana ku Kibuye tugana Igitaramo. Saa 11 ngo ningeze kuri Kizabu. Aho niho nasomeye ijambo ry'Imana. Dore icyo nashakaga. Ngeze kuri uwo musozi witwa Ikinzanye bwa mbere. Ngeze ku musozi hejuru. Naravuze ntoya ntabwo nava kuri uyu musozi mbokoboko ngo ntaye. Ndahakura ikimenyetso. Ayo mabuye azababera ibihamya. Kera abana nibabaza muzabwire ngo dore icyo Imana yakoze. Nahakuye ikimenyetso cy'igiti cya pinusi ururabo cya kibuto nyikubita umufuka. Batise ko kijyanye aya masengesho ntabwo nagenda hafite ikimenyetso. Tugeze Kizabona nkakura ibuye ry'isarabwayi biba byaye bibiri. Turamanuka turambuka. Twageze Kanyarira saa 3 z'ijoro imvura ihitigwa iratunyagira. Ndavuga nta masengesho ntabwo nagenda ngo ninjire mu rugo imbokoboko. Pakura irindi buye ry'ikijuju ridasana rya sarabwayi. Ngenda afite amabuye abiri mu mufuka n'urubuto rwa pinusi ntaha mu modoka. Ngeze mu rugo barambaza ngo se ibyo ngibyo uzanye ni ibiki? Mbwira umudamu navuga nti ukora igiti ugakora ibuye aya mabuye nzajye mbabona imbere y'igitanda. Aho imbere y'igitanda nasenze amasengesho kuva nakizwa atabaho. Na n'ubu ngubu arahari iyo nyakubisijisha. Ndavuga ngo Uwiteka we uzajya wibuka aya masengesho nasenze uyu munsi. Dore ibyavuyemo. Uwiteka yangiriye neza. Murabona asa nabi biva muri uyu mwuga wo gusenga. Abana banje Imana yabakoze ku bwonko. Uw'imfura ageze mu wa 5 ibintu birahinduka. Batatu ba mbere ahita abona buruse. Ayo mashina y'Imana undi wari muri 9 ageze mu wa 3 ahita atsinda. Wari muri siziyemu ahita atsinda. Nene najya ngo n'icyifuzo cy'abana nk'Imana igira ikikora be gukomeza kubona amanota adashimishije. Haleluya. Aya mabuye yanyarebye n'ubundi ntana yareba. Iyo nyarebye ndavuga ngo Uwiteka yumvise gusenga. Ntago nzibagirwa aya masengesho nasenze. Uwiteka abwira Yosuwa aramubwira ngo Yosuwa we ntimbuzave muri Yorodani imbokoboko. Ntuzave muri icyo kigerageza imbokoboko. Ntuzave muri ubwo busore imbokoboko. Ntuzave muri ubwo bupfubyi imbokoboko. Uzakuremo ibihamya. Uzajya ubwira abandi bana cyangwa izindi pfubyi babwira ngo Uwiteka ahangaha yarahanyujije mfite ibimenyetso birenga kimwe. Imana ishimwe. Nagiye gusenga soreze kuraka njya gusengera mu mudugudu umwe mu itorero rimwe. Ngiye umubyeyi umwe nk'uyu nguyu uvuye ahangaha ashima Imana. Yakakanya ashima Imana. Ntega amatwi numva ishimwe rye. Avuga ko yajyaga asenga ashonje ari n'umupfakazi. Ubuzima bwe bumeze naho ari umukozi w'Imana akorera Imana nk'uko uyikorera. Agapfukama agasenga mu buzima bugoye. Imana ikirahira ikamubwira ko izamugirira neza. Noneho rero akabigira akamenyero keza. Afite umukeka apfukamaho mu nzu idafatika. Imana ikamuvugisha. Haleluya. Imana ngo imusezeranye isezerano rikomeye kizamuha ubuzima bwiza nubwo ari mu buzima bubi, kandi kizamwambutsa akajya gutura mu mahanga. Kubibona icyo gihe ngo byari ibintu by'inzozi. Yari yaje gushima Imana rero. Yaje gushima Imana aturutse muri Canada. None ari cyashekeje nanjye shaka kuvuga ko ari cyafashije. Nuko abana tike yo kugenda bibaye ngombwa ko igihe kigeze ngo ibindi byose yarabisize. Ariko ngo mu ndege yajyanyemo agakeka yasengeragaho. Aravuga ati n'ubu ngubu aho mba muri Canada ako gakeka nasengeragaho inahangaha niko ngenda nkareba. Nkakareba nkaba ngo hano hasengeye Imana yumva gutakamba kwanjye. Ayo mabuye azababera ikimenyetso. Azababera igihamya. Kera ubwo abana banyu bazajya bababaza muzajya mubabwira ngo igihe iki n'iki Uwiteka yakoze imirimo ikomeye. Yohana yandika yaravuze ngo utwiboneye
uwo twakozeho, uwo twasangiye ni ijambo. Imana yagize neza torero, Imana ishimwe, Imana ihabwa icyubahiro. Ukwiye kugendana ibihamya, ukuntu wabyaye muri bwa buryo bw'igitangaza ni igihamya, ukuntu wize muri bwa buryo bw'igitangaza ni igihamya, ukuntu wabayeho muri bwa buryo bw'igitangaza ni igihamya, ukuntu ubona titira ni igihamya, ukuntu ugenda utera intambwe umunsi ku wundi ni ibihamya. Bibike kera uzabwira b'igihe kizaza imirimo Imana yakoze. Amashyi ku Mana yacu, tugiye gusenga Imana, mbahaguruke dusenga Imana. Turashaka kumva korari ziririmba, kugendana ibihamya, kwibukira imirimo Imana yakoze, abakiri batoya n'abazaza ukababwira imirimo Imana yakoze. Ibyo ngibyo bikomeza abera, ibyo ngibyo bikomeza abantu b'Imana. Imana yacu idufashe, Imana yacu tugirire neza. Nagiye gusura umuntu w'Imana yagiriye neza, ngiye nsanga iyo hari ibikoresho bihambaye, amabuye atandukanye, amahembe y'inyamaswa zitandukanye. Akambwira ati aya mabuye nayo mu Misiri, aya ngaya nayo mu gihugu iki n'iki, aya nayo mu gihugu iki n'iki. Ahantu hose yageraga yagiye hakura igihamya. Mukristo utangiye kwibagirwa imirimo y'Imana, twari tuje kukwibutsa ngo ngera wibuke imirimo y'Imana. Wicogora ya Mana yakurinze hahandi n'uyu munsi yakurinda, ya Mana yagutambukije muri ya myaka n'uyu munsi yagutambutsa. Wicika intege, witambika ibirenge, ongera urebe imyaka itambutse iby'Imana yakoze, urongera uhamemo neza. Imana nibaha umugisha mu izina rya Yesu. Tugiye gusenga Imana, reka ninginge Mushumba Karake aza dusengere. Wicika intege, ongera urebe. Kera bimaze kwibagirana, kera indirimbo zimaze gusibangana, kera hari igihe bisibangana, kera kuvuga mu rurimi byaragiye, kera kongera kugira ibihe byiza, kera kwihangana byakuvuyemo, kera kwera imbuto byatangiye kugabanuka, kera. Uzongere wibuke imirimo y'Imana, wibuke bya bihe. Imana izakugirira neza kandi uzagerayo amahoro. Imana nibaha umugisha mu izina rya Yesu, amen. Uwiteka Imana yacu, turagushimiye uyu mugoroba mwizongeye kutuboneramo kugira ngo tuboneke mu nzu yitiriwe izina ryawe. Mwami Imana yacu, tuvuga iby'iminsi ya kera, twibuke ibyabaye mu itangira ry'umurimo wawe hano Gicumbi, mu itangira ry'umurimo wawe hano Ibyumba. Mwami Imana yacu, turagushimiye kuduha kwibuka uko umurimo watangiye, kugira ngo tubitekereze neza, tubyibazeho neza, maze tubikurure rwose, tubikuremo amashimwe, tubikuremo guhimbaza izina ryawe. Iki nicyo gitumye iki giterane kiri ahangaha, cyo cyatumye rabagirana ibitekerezaho n'itoro rikabitekerezaho, kugira ngo iki cyumweru kizaba icyo kwibuka uko umurimo watangiye, kizaba icyo kwibuka uko ivugabutumwa ryari rimeze, bazamuka imisozi bamanuka iyindi. Mwami Imana yacu, abantu ari 3, ari 6, ari 12, ariko bakaba bavuyemo ibihumbi birenga 2 hano kuri uru rusengero. Hirya no hino hari abandi ibihumbi n'ibihumbagiza. Ijambo ryawe ryagize umumaro, ijambo ryawe n'imbuto itabora, iyo riguye mu butaka bwiza ryera imbuto nyinshi. Ijambo ryawe ryareze, umusaruro uraboneka, tukuzamuriye amaboko. Turagushimiye Mwami, kuko wagize neza kohereza abakozi bawe, ababibyi bo kubiba ijambo ryawe. Turabigushimiye. Twumvise inkuru nziza ubwo Abisirayeli bambukaga Yorodani, bagatoraguramwo amabuye bakayajyana mu mago y'iwabo, kugira ngo abana babo nibayabona
bazibuke ko banyuze mu bikomeye, bazibuke ko bambutse inyanja atari indege bambutsemo, atari ubwato bubambukije, atari ubundi bushobozi bwabo, ari Imana yakamije inyanja. Ayo mateka ngo nibazajya bayibuka bazajya bashima Imana ya Isirayeli, bayiramburira amaboko. Yesu Kristo turagushimiye, uri Imana ikamye inyanja, uri Imana ikamye inyanja, ubwoko bwawe bukambuka. Inyanja zarakamye hano ibyumba, inyanja zarakamye igicumbi, inyanja zarakamye mu bakristo, inyanja zarakamye mu baririmbyi, barambuka none bafite ibihamya, bari kuvuga ibihamya, amabuye bakuye muri iyo nyanja, uburyo wabarinze, uburyo wabanye nabo, uburyo wabashoboje, ibyo ni ibihamya. Mwami turabigushimiye, turasenza Imana ya Isirayeli kugira ngo ukomereze amaboko ubwoko bwawe, komereze amaboko abakristo, komereze amaboko abaririmbyi, komereze amaboko abakozi b'Imana kugira ngo bagwize ibihamya, bagwize ibihamya mu mago yabo, bagwize ibihamya mu mazu yacu abibihamya, mu bana bacu abibihamya. Mwami Imana by'ibyo twanyuzemo muri uyu murimo wawe, kandi ko wabanye natwe, utadutereranye, utaturetse. Ndagushimiye Mana kuri uyu mugoroba, unejeje umutima wanjye, unejeje umutima w'abakristo. Mana ugize neza, nushimwe, nuhabwe icyubahiro. Turasenze ngo buri muntu wese wumvishe ijambo ryawe ashaka ibihamya, atoragura mu nyanja anyuramo, ashaka amabuye atoragura mu bigerageza anyuramo, atoragura amabuye mu ntambara anyuramo, kugira ngo bizamubere ibihamya. Amaze kwambuka iyo ntambara, amaze kwambuka ibyo bigeragezo, umuhe gutoragura ibihamya. Turagushimiye Mukiza wacu mwiza, uyu mugoroba mwiza turagushimiye. Haleluya, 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 haleluya. Tukuramburiye amaboko, tugukomeye mu mashi mu izina rya Yesu Kristo. Icyubahiro ni icyawe, n'impundu ni izawe. Mwami uri wo gutaramirwa, uri wo gutaramirwa, tukibuka iminsi ya kera, tukibuka itangira ry'umurimo, tukibuka itangira uko ryari rimeze. Mwami Imana turabigushimiye, turagusaba ngo dushyire mu mwuka wa yubile, uduhe umwuka wo kwibuka, uduhe umwuka wo kwibuka uko umurimo wagenze, itorero rushyire umwuka wo kwibuka. Mwami turasaba yubile nziza yatangiye muri ibi bitaramo, turasaba yubile nziza kugira ngo bizagende neza. Kuri uyu musozi hazumvikane yubile, muri rusengero Mana, mu nkengero zaho, muri uyu mujyi wa Gicumbi turasenga Imana ngo hazumvikane yubile. Myaka 50 n'imisago irageze ngo ijambo ryawe, ubwami bwawe, ubwami bwawe buvugwe, wamamare, wamamare, wamamare. Waramamaye n'ubundi Mana, amamara, amamara. Myaka 50 n'imisago ukwiye kwamamara muri uyu mujyi no mu nkengero zayo, bakamenya ko imyaka 50 ishize hari abakivuga izina ryawe, hari abatangiranye n'umurimo bakivuga izina ryawe. Turagushimiye Mukiza wacu mwiza, ngaho guma kubana natwe, kandi ugumye kubana na korari, ugumye kuyiha iby'ubutwari, ugumye kuyiha imbaraga, kugira ngo iyubire bazayisoze bari mu mavuta, bafite ibihamya, bibitseho amabuye, bibutseho amasezerano. Mwami y'ibyo ugikora, ndagushimiye Mukiza wacu mwiza, izina ryawe nirishimwe. Ngaho bana natwe, dusengeye na gahunda zisigaye zose ngo zigumye kugenda neza. Tubisabye Imana ku bwa Yesu Kristo umwami wacu, amen.
kujya ku ijuru yasize abwiye abigishwa be ati simbasize nk'imfubyi nzaboherereza umufasha uwo niwe uzabana namwe azabashoboza azabayobora ukuri kose Yesu ajya kujya mu ijuru yasize abwiye abigishwa be ati simbasize nk'imfubyi nzaboherereza umufasha uwo niwe uzabana namwe azabashoboza azabayobora ukuri kose iryo sezerano ni iryacu twese n'abazahamagarwa n'umwami Imana uwo ni umurage w'abera uwo ni umurage w'abera iryo sezerano ni iryacu twese n'abazahamagarwa n'umwami Imana uwo ni umurage w'abera uwo ni umurage w'abera Mwuka wera Mwuka wera Mwuka wera Mwuka wera Mwuka wera Mwuka wera ni wowe mufasha ni wowe muyobozi ni wowe mufasha ni wowe muyobozi Mwuka wera Mwuka wera Mwuka wera twuzure Mwuka wera ni wowe mufasha ni wowe mufasha ni wowe muyobozi ni wowe mufasha ni wowe muyobozi Mwuka wera Mwuka wera Mwuka wera twuzure Woni utsinda bisi akabemeza ibyaha no gukira ukawera n'utsinda bisi woni utsinda bisi akabemeza ibyaha no gukira ukawera n'utsinda bisi woni utsinda bisi amakuru ijuru ni nawe utumenyesha ibyenda kuba niwe utumenyesha amakuru ijuru ni nawe utumenyesha